Murakaza neza kuri Yuhire. Dusanzwe tuzi neza yuko kurya indyo yuzuye ari ikintu cy'ingenzi cyane, ariko buriya n'igihe uyifatiye kirakonta, mbese n'igihe turira ibiryo byacu nacyo ni ingenzi cyane mu buzima bw'umuntu. Rero buriya ubushakashatsi bwerekanye yuko kurya indyo yuzuye mu gitondo, mbese ibyo bita breakfast, ari ikintu cy'ingenzi cyane, ari nacyo umubiri uba ukeneye cyane kurusha ibindi byo kurya dufata ku munsi. Ibiryo rero bya mu gitondo bikaba bifite akamaro kurusha ibindi, kubera ko buriya mu buzima tubaho bwa buri munsi, mu buzima bw'umuntu habamo icyo bita circadian rhythm cyangwa cycle umubiri ugenda ukurikiza ya buri munsi. Buriya mu mubiri w'umuntu naho habamo isaha yawo, iyo saha ikaba ariyo ibwira umubiri iti: "Uno munsi, aka kanya ni igihe cyo kuryama, ni igihe cyo kubyuka, ni igihe cyo gukora imisemburo runaka itandukanye." Rero iyo umubiri ukurikije iyo cycle, nibwo urekura imisemburo itandukanye ariyo idufasha gusinzira, imisemburo idufasha gukora, kubona imbaraga zo gukora akazi ka buri munsi. Rero iyo cycle, iyo umuntu abyutse mu gitondo cya kare, umubiri uba watwitse energy umubiri wari usigaranye nijoro, mbese uba usa nkaho wakoresheje imbaraga nyinshi, usa nkaho watwitse energy nyinshi mu ijoro umuntu aryamye. Rero mu gitondo umuntu nta mbaraga nyinshi aba afite, niyo mpamvu umubiri uba ukeneye nyine ibyo byo kurya bya mu gitondo kugira ngo ubashe gutangira gukora ibyo ushinzwe bya buri munsi. Rero buriya ibyo biryo bya mu gitondo, ubushakashatsi niyo mpamvu bwerekanye yuko ibyo biryo bya mu gitondo ari byo by'ingenzi cyane kurusha ibindi. Noneho uko umunsi ugenda wira, umuntu akagenda agabanya ibyo arya kugira ngo utaza kurya ibiryo byinshi nijoro ukaza kubirarana mu nda, kandi umubiri ufite n'ibindi byinshi byo gukora mu gihe umuntu aryamye, mbese ugasa nkaho uworohereje mu gihe ugiye kuryama kugira ngo ubashe no kuruhuka neza. Rero ni ibyo nagira ngo tuvugane uno munsi. Mwari muri kumwe na Tuyishime Dore Prince, nkaba ndi umunyeshuri umenyereza ubuganga muri Université y'u Rwanda. Niba hari ikibazo cyangwa comment mwaba mufite, mwashyiraho tugakomeza tukaganira, ubundi mukore subscribe na like kugira ngo dukomeze kubana. See you next time. Murakoze cyane.